kirayo kiboze kiri mu mufuka bakuramo kimwe yago ni umuyagari kurengera nge byatangiye nkuko minister se susika ari umufana wa yago ye cyane subizi ka ari umufana wa yago no mu gitaramo cyo yagiye mu album launch yiwe ahubwo se ari suwejo ari umuvugizi ari boy ntiyagiye yora si igihugu rero hari abantu cyago ye kugira ngo bacyubake amaraso yaramenetse kuri benshi yaramenetse hamenetse amaraso yashaka kuzana utuntu tw'utuko tuntu twawe ngo ubu big no ntukazamo n'utuntu twamoko dushobora gusubiza iki gihugu inyuma no nibisho hari abantu batari bavuga kuri iyi ngingo nibavuga muzabona ikizakorwa institution yago nashyira institution agaruke mu Rwanda aze mu Rwanda avugane na Ribo ajye muri RDB akore registering ya big nach ya big nach sibyo avuga ati dore atazajya n'umuntu ujya guhemukira sabe bikitirirwa nge yago agaruke mu Rwanda akore iki registering muri RDB avuga ati yaba big nach yaba big nach ashireho committee yaba fana be hatazagira umuntu uzakubita ibuye saba akavuga ati ni umu big nach wakoze iki wari mukubise yego big nach akakanya ni igihuha ntagibaho ntagibaho ibahe yagagarutse mu Rwanda hari ofisuzi icyo kintu yago natagikora ubwo wazagaruka mu Rwanda ku ngufu tuzareba ko nagaruka sare baba big energy bazajya kuri Ribo kumuvugira ndabajya mwumva abantu Ribo ikunda kuvuga ngo big energy buri ibintu bitangira byitwa big energy bigatangira mubona ari movement intoye bikarangira bibaye revolutionary idea bikarangira wabipfira okay ubwo sabe mwari mufitanye ibibazo yaravunitse yego se bihagije ni baravunitse uracyamushaka hehe ntanubwe kwe ntanubwe kwe kwishima hejuru ko sabe yavunitse okay nashaka kuko umubintu wese wambaye umubiri teka kuko yaravuze ati hehe imana iri kugenda ibanaga okay ntabwo ari imana sibyo nakibazo eh ni shitani ahubwe imana yaramuramiye kuko yitaza kubihari aba yarapfuye nakibazo ako wenda birekeraho yego sibyo ni bihagije Brian yaracecetse si acecetse yacecetse jihad video yagiye hanze icyo wenda si gihano tuvuga yamuhaye no kubona yago yiyahora cyangwa akora iki kubera ko yari yatereranywe sibyo abo ndabashimira ariko nkanongera nkagaya bamwe muri bo kuza hano ukandikamo big energy muri comment nacyo bitwaye ariko urakarara na bintu byinshi namuvugaho kuko karara si umustar okay ni umustar wenda ariko si umunyamakuru saga menyekanye mu nizo kuza kuvanga sabe yasambanye nabwo yigeze asesengura inazo zamujyanye kundi uze zatumye menyekana sigeze asesengura ingingo wenda cyangwa avuge ngo runaka zafungurwa nkuko abikoze ngo bibi sibyo ubwo se umuntu ndaza kumuvuga mereye kuki abantu barazano bakavuga ibintu naki tubusa bakaba bastari tubashimire mwebwe mwese mukurikirana ibiganiro by'Ikaze TV Rwanda tubahaye ikaze mwebwe mukunda ibiganiro byacu mukabikunda mukabisharingira bagenzi banyu kandi komantari zanyu nazo ni nziza turazishima abatukana ariko bo ntabwo tubashimira icyakoza agahugu muco akandi wako birashoboka yuko mu batukana mu gaco kw'abatukana ariko twebwe mu muco wacu utukana si byacu iyo rimi rwanyerera twasaba imbabazi ariko ntimugahore mu gutukana si byiza uri umusore uri umukobwa uri mama uri umupapa umusaza umukecuru mwese ndabasuhuje aho muherereye hose tubahaye ikaze ku Ikaze TV n'umusore mwiza cyane ariko ikibazo cye ni kimwe yarize asa neza arakeye ariko ikibazo ni kimwe ntabwo agira umugore niba adashaka kurongora niba adashaka kurambagiza ntabwo mbizi sebo turakwakiriye murakoze cyane Pastor Claude uraho neza umeze neza meze neza ndakomeye kabisa sebo iminsi myinshi duherukana ha hantu muri hotel take dukora ibiganiro eh hotel take kabisa ukiri kuri Yongwe TV aho niho duherukana no kuri hotel teki aho niho duherukana abantu bakuzi nk'umunya kuri sebo umeze neza uko biri meze neza ubirebeye nyuma se ubona ko meze neza n'imbere niko bimeze urakeye urasa neza n'imbere rero niko bimeze bite se nta fiance urabona se njya mvuga ngo gushaka sirusha gushaka sirushanwa ntagari turu di Rwanda kubera icyo atari rushanwa
nuko buri muntu wese Imana iba yaramugeneye igihe. Papa na mama bakubye ayo badashaka na ntuba waravutse. Simba narabayo. Ubwo urumva utifuza kugira umuryango ugukomokaho. Hari umuhanzi ari myongo nibyoroshye muri iyi minsi gushaka. Ukarusha ibyoroshye muri iyi minsi gushaka. Ukarushinga. Yego. Ni nk'ikizami. Kubera ibyo tubona, kubera amadivorce tubona, yego, kubera abantu twabaye abantu batizerwa, kubera abantu twabaye abanyabinyoma, kubera ibiri ku isi dukora ko ewana isi yaranduye niko nabivuga akakanya, bamwe babaye batinganyi abandi bakora ibiki, so isi iteye ubwoba. Rero nawe iyo uvuga ngo nshaka urushako ruzamu byishimo ruzamu umugisha, nshaka kuzakora umuryango, iyo ubonye izo ntambara zihari biba ngombwa kubanza ugatuza, kuko ubwo mfite ubwoba bwo gushaka ko sinari nabona umuntu nifuza, sinari nabona umukobwa w'inzozi zanjye cyangwa umugore. Birashoboka nabyo sezebo abaye ari umugore we ntiwamushaka, uri umusore abaye aje ari umugore ntiwamushaka. Reka nkubwire ikintu gihari, urukundo ni impumyi, sibyo? Yego. Uwo ashaka ari umugore watandukanye n'umugabo, kandi we yarafite urukundo, yarafite n'ubumuntu, ariko yaratandukanye n'udafite ubumuntu n'udafite urwo rukundo. Yego. Ugasanga ni Imana yamugeneye. Ibyo biba bishoboka. Urukundo ni unconditional, ni ikintu kitagendera cyari cyo cyose. Ni amaranga mutima, ni feelings, ni ibyiyumviro. So niyo mpamvu nakubwira ngo rero biba bishoboka. Icya mbere ni urukundo. Ntabwo navuga ngo nkeneye umukobwa ngo mwiza ngo ufite angamabuno ngo cyangwa iki. Abo umukobwa cyangwa se afite urukundo cyangwa umugore ariko afite urukundo. Icyo rero nicyo cy'ingenzi kurusha ibindi byose muri isi. Icy'ingenzi kurusha ibindi byose muri isi ni urukundo. Ni urukundo. Yego. Icy'ingenzi kurusha ibindi byose muri isi ni urukundo. Sebo, uri umusore mwiza, ufite igihagararo, urashingutse, usa neza, uteye neza. Mu yandi magambo, uri umusore ushima Imana. Ariko kandi abantu bashobora kwibaza bati ariko Sebo yarize ni umusore mwiza kubera icyo adashaka. Nicyo kintu nakubwiye. Nicyo kintu nakubwiye. Aba tujye wenda tujye ku rugero. Sibyo pastor, mbi Kigali. Mbi Kigali. Yego. Bamwe mu bakobwa b'i Kigali turebe ngo. Si bose. Turebe benshi. Benshi. Bakurikira iki? Bakurikira iyo bagiye gukundana n'abasore. Ko mbi Kigali. Abakobwa benshi b'i Kigali bagiye gukundana n'abasore. Nshobora kuba yego, nshobora kuba ngaragara neza narize, ariko aka kanya nkishakisha. Ariko nkaba ndi umukene mu mufuka, nari umukene mu bitekerezo. Yego. Ariko bamwe mu bakobwa b'i Kigali bakaba batareba ubukene mu bitekerezo, bo bareba ubukene mu mufuka. Iyo akareba ko ufite ikofi ni sawa, bakareba ubukire mu mufuka, batareba ubukire mu mutwe. Icyo ni ikibazo cya mbere gishobora gutuma utabona umuntu mukorana ubukwe cyangwa se munakundana. Yego. Sibyo? Ibyo bintu bigatuma ugira ubwoba ukanastopa ibyo bintu ukavuga reka nkore iki, reka mbyihorere. Yego. Ukareba muri kominoti ubayemo ukavuga ngo nimba umukobwa ashaka ngo muhure muryamane gusa kuko yagukunze kukusa neza muri ashaka ngo muryamane byashaka ngo agukureho umwana, ngavuga gute ngiye nshobora kuzagera mwana mfite hanze. Yego. Uzima mvu nashatse nta mwana ufite hanze. Ya uzima mvu nabye mwana hanze. Nabo nifuza ku mwana wanjye azakura. Yego. Adafite papa we iruhande. Kuko ibyo bintu nabinyuzemo nge nakuze na papa afite iruhande rwanjye. Rero nta cyo kintu nifuza mu buzima. Umwana wanjye agomba kuzakura mboni abona ababyeyi biruhande kandi bakundana, abona umuryango ukundana. Sibyo? Rero icyo gihe nge natekereza nkavuga okay. Ngereka nkore akazi kanjye, nkore ibyo ngomba gukora, nsenga Imana igizama umuntu wa nyawe. Uwo nguwo. Niwe muntu uzaba nkwiriye. Niwe uzaba ugukwiriye. Cyane. Abantu bamwe baravuga bati ntarongoye mu diaspora sinashaka umugore, abandi bati umugore wese aba ari umudamu. Ati n'umunyarwanda n'uri mu gihugu cy'u Rwanda nawe ni umudamu, cyangwa se uri Uganda, cyangwa se uri Burundi, cyangwa se uri Tanzania, cyangwa se ariko benshi baprofera diaspora. Wowe urumva uzashaka mu diaspora cyangwa uzashaka uri hano mu gihugu? Nigeze gukundana n'umu diaspora. Twakundanye nk'ukwezi. Kwezi. Tuzagutandukana. Ariko muri uko kwezi nabwo nigeze mbonana nawe ko twahuriye kuri social media. Yego. Ba nta n'ikintu navuga ngo twapfuye. Nyine twageze aho areka kumvugisha, ndeka kumuvugisha.
wa sibyo kibitera ninde ni wowe cyangwa niwe icyabiteye niwe urumva kubera imico ye ibaze kubona imico y'umuntu mutari mwana abonana gusa wowe ukabibona kuko muvugana gusa ukabibona ko muvugana yagusabaga ka video wambaye gusa akaba oya nakibyo nabamubeshyeye sibyo ariko akaba yagutuka akaba takwizera yego uri hehe tahajya mu rugo ya nibyo koko umuntu gukunda abagufiteho uburenganzira ibyo byo ndabyemera yego ne kuvuga ngo ngiye ngo nirumbye umuntu kambwiye ngo taha oya kukumba ngomba no gutaha karerega umuntu gukunda hari impamvu akugitaha karuje kuruhuka ejo ufite akazi ibyo byo ndabyemera ariko displaying kuko yumva ko akurusha amafaranga izina ry'Imana pastor kobwa nani giceri cye kijana nawe nimba akigano ari kukireba ino nani giceri cye kijana sinari nani cyo namusabye yabaga mu cyo gihugu yabaga mu France nani cyo nigeze musaba urumva yego nani cyo nigeze musaba ariko kubahana so rero ngiyewe kuvuga ngo nge nago mprefera ngo wena ngo mu diaspora ngo niwe kamara ko kubura mu diaspora nago bisobanuye kufite urukundo hara kubura mu diaspora nibisobanuye kufite ikinyabupfura kuruta abakobwa bari mu Rwanda kuba ufite amafaranga kandi amafaranga se amafaranga ashobora kugura igitanda ariko nagagura ibitotsi byo ngibyo byo murabizi urumva amafaranga yaguye ibiryo ntiyaguha peti sibyo ibyo ngibyo murabizi rero icyo ngiyewe ndeba muri general n'urukundo kuvuga ngo uri mu diaspora okay wenda icyo nshobora gupreferira ku mu diaspora mba numva kikomeye cyane nuko aba diaspora baba bazi gukora abakobwa ba diaspora bazi gukora kuruta abakobwa bari hano iwacu mu Rwanda si bose no mu Rwanda dufite abakobwa bakora cyane ariko kubera hari ubuzima bisangamo buba bubategeka gukora niyo kundi udakoze ni wabaho yego kandi nta mugabo utifuza umukobwa umugore uzi gukora cyane bikomeye kuko natwe turakora turabajene umugabo yifuza umugore uzi gukora n'umugabo yifuza umugore umugore akifuza umugabo uzi gukora uticaye hamwe umugabo uhiga ibice yego rero igishobora gutuma wenda mu diaspora none uvuga ngo yego nibyo nuko wenda hari uvuga ngo yabishaka atabishaka afite umuco wo gukora yego ako wenda mu Rwanda ko turacyafite amakano kubunebwe muri bashiki bacu akunga ko tuba tukemera akenshi nanone bashiki bacu bari mu Rwanda bari Kigali si bose bamwe na bamwe bakarera ubwenge kuruta bakarera ubwiza kuruta kurera ubwenge akagenda akasiga umubiri agakirirwa kawunogereza akirirwa gym ariko natekereze ngo ndasoma ndiga ndakora iki niwe niye business nakora niki yego ubwiza bw'inyuma rero bajya bavuga ngo ubwiza bw'umukobwa mugezi bwa mari ku bwenge bwe umugenera igihe azahamara yego Sebo urubyiruko mu byo kunywa ukunda kunywa iki? Njyewe kankubwiye sukuri. Njyewe unywa juice nkanywa n'inzoga. Unywa juice? Njyewe ntabwo njya mbeye. Inzoga ziri ubwoko bwinshi. Nkura nanyweye nanywaga n'ubundi nakuze njyewe mu rugo mfite. Yego. Nakundaga kunywa amacunda. Amacunda. Sinzi niba abantu bayazi aba ameze nk'ikivuguta ariko anone abashariyemo ukuntu baba bari gushaka amavuta ni sawa ariya nayo ni sawa nakundaga kunywa amacunda cyane kabisa mu gukura nyine kugenda ukura nkura njya mu badivantiste umunsi wa karindwi nabo nabatirijwe ariko kugenda ukura nyine ninjira mu entertainment kazi nakakabatizo nakahe ko twe tuzi Sebo oya ibyo ni ibanga gutese kandi ibyo ni ibanga uzuburaza ibyo ni ibanga ese izina amazina ari kundangamuntu ni nago nayavuga kubera ikiza ariko ubuse ni hagira umuntu ushaka kukuvuga atari ko mbega umusore mwiza atindeka nkuguriye kafanta anyandikire kuri Instagram cyangwa se uzamwandikira genda shiraho nimero yawe ya telefone ya ariko ndashaka kumbwira uti kwikaze TV havuyeho igitangaza umbwira uti kwikaze TV havuyeho umusore hari umukobwa mwiza wavuye kwikaze TV Rwanda nge nago njya mbere sibyo yego ni nimero yange nago baruye ku mazina yange ku mazina ya sister wange so urumva rero niyo mpamvu nakubwira ngo amazina yange yuyamenye yo twaganiriye neza yego kuko showbiz yabayicaye hari showbiz iyo utangiye kuyinjizamo abantu ubuzima bwawe muri rusange hari igihe biba bibi cyane ahubwo ukwandikiye inbox ni wowe usobanura buri kimwe uwo mumenyanye ni usobanura buri kimwe nayo mpamvu rero nta ita mbivuga mbikomoza hakakanye yego Sebo ujye umwitabe mu buzima sinigeze nkwa n'itabe nabo ujye umwitabe nabo nigeze nkwa n'itabe sinzana rimwe
ntuzananywa. Ntabwo narwo sigera nk'uta. Wambwiye ko unywa inzoga ariko ntiwambwiye hari abantu bakunda inzoga zitandukanye. Unywa likeri, unywa rufuro, unywa urwagwa. Nkunda ka wine. Wine. Red wine. Red wine cyangwa sweet. Z'abagore kunuva ngo ni z'abagore se ngo ni z'abadamu nyine nge ntabwo nkunda ibintu bya danje bisharira cyane ku ntabwo koroshye unywa n'inzoga inahenze buriya ntibanagukinisha niyo mpamvu nyinywa rimwe na rimwe ngo inzoga ihenze ntibagukinisha niyo mpamvu nyinywa rimwe na rimwe yego hanyuma Sebo uri umusore urubyiruko nari nkoje ntese ujya ukunda kunywa itabi kuko itabi irimo urumogi irimo ibintu byinshi bituma urubyiruko rusubira inyuma ukuntu urambwiye uti itabi sinjyandiwe sinzi aho narinywa umusore w'urubyiruko unywa urumogi akishayisha itabi ry'urumogi akagandisha bagenzi be bakanywa urumogi bakajya mu biyobyabwenge za ntuze za mayirongi biki byose ibintu nk'ibyo ari umusore ari urubyiruko niki wamubwira ikintu namubwira ni uko umubiri wacu ni insengero z'Uwiteka aka kanya aba ari kwangiza umubiri we ariko aba ari kwangiza n'urusengero rw'Uwiteka yego kubera ko bamwe bajya bavuga ngo tunywe ibiyobyabwenge ukabaza umuntu kunywa ibiyobyabwenge ngo ngewe nanywe ibiyobyabwenge kubera ibibazo ibibazo bihe nabuze akazi yego ese ko wabuze akazi imana nigutabara ikaguha ako kazi ukajya muri interview bakabona itabi ryarakwije urumve icyuzabuteye wowe banze wirinde ubwawe kubera ko ntaguzi amahirwe ari imbere ukangana icya mbere cyo kuba umuntu wabyise ibiyobyabwenge ntabwo ari umusazi yego harimo kuyobya ubwenge urumva ukora icyo utakakwiye gukora ntabwo ubwenge bwawe ntabwo buba bukiri ku murongo utekereza ibyo utakakwiye gutekereza so ikintu namubwira ni uko aba ari kwiyica ari kwica ahazaza yego kandi iki gihe turimo iki gihe tugezemo dufite abantu bize benshi dufite abahanga bize benshi yego ariko icyo uzarusha abo bose discipline imyifatire kinyabupfura kandi kinyabupfura uburere ubupfura byose bituruka kuba ukiri muzima mu bitekerezo ukiri muzima mu mutwe ibyo bintu rero nimba babikora babireke kuba bikora imana yanga ibyaha ntiyanga abanyabyaha kuba babikora wenda hari impamvu ntabwo twabacira urubanza ariko nanone bagomba guhinduka kugira ngo hazaza habo hazabe heza kugira ngo imbere habo hazabe hazima rero nababwira ngo ibyo bintu babireke yego babireke ugira ibintu ujya ufana yego ndabigira nkunda umuziki nkunda na football umukino w'umupira njya mfana APR FC byiza cyane nta kindi kintu ufana se n'imiziki amfana abahanzi ko ibintu nkunda ari byinjira mu gufana ibyo nkunda hari nkunda gufana amakipe bikinywa nkunda no gusohoka ku mazi no mu mashyamba nkunda gusohoka ku mazi no mu ishyamba kureba ibyaremwe hariya wabayeho umudivantisi w'umunsi wa karindwi pasipandara nibyo bakundaga kureba ibyaremwe iyo ubona icyayi mukibonera mu ishusho y'imana yego hanyuma uragira uti sinjyanywa ibiyobyabwenge byatuma mbasha kuba natakaza umuco nyarwanda kandi mu by'ukuri aribyo bitubereye hari igihe twigeze kuba twumva Jihadi na Brian bavuga bati yago ni umunywi w'urumogi anywa urumogi ibiyobyabwenge agatakaza indangagaciro za gisore z'urubyiruko ibintu nk'ibyo nawe warabyumviseho narabyumvise nanjye ni iyihe nama rero icya mbere cy'ibyo bintu ntabwo bifitiwe gihamya yego videwo yagiye hanze nubwo nabonye asa nka yago cyangwa se ashobora kuba ari yago ariko ibyo yanywaga ntabwo nzi nimba ari urumogi ko ashobora kuba nk'utabi kandi itabi ntabwo ari mu biyobyabwenge riranemewe mu rwanda nubwo njye ntarinywe si byo ibyo ngibyo nta gihamya tubifitiye ariko biramutse ari byo reka tugaruke videwo ye warayibonye videwo narayibonye biramutse ari byo biramutse ari byo byaba ari ibintu nyine bibabaje yego kubera ko yagubwe ni umunyamakuru mwiza dufite mu rwanda ku buhanzi bwo nabwo ni ari mu bahanzi beza ko ari indirimbo yakoze twagiye dukunda suwejo suwejo ni indirimbo nziza cyane byaba bibabaje cyane kandi biramutse ari byo byaba ari biri no mu bituma
afite behavior nyine rimwe na rimwe zitari gushima. Yarago njanca ku ruhande. Yego. Waburi mu big na ja don't care nge ndumunyamakuru babari babari wishime wishime. Kuko nimbi ibintu ribi bivuze minister abantu bose nagarinjije. Nuko izo behavior cyangwa se ibyo muri bo. Buriya leta iba yavuze. Urumva? Leta iba yavuze. Kandi leta iratureberera yo iricarika ikanalyzing ibintu twe mu buryo tutazi. Yego. Kwe twicaye hano turi kuvuga ariko naguze ibyo bintu ingaruka bishobora kubyara. So iyo baguhaye warning rimwe kabiri bakakureka. Nuko hari ibintu baba babona ko bitari kugenda neza. Ko bitari kugenda neza. Rero ubwo nago namushinja kubanywa ibyo bintu kuko ntago nigeze mubona yego ariko biramutse ari byo byaba biri muri bimwe biri gutera ingaruka mu bintu ari gukora. Reka tugende kuri aka kantu nyakubahwa minister w'urubyiruko Dr. Utuma Twishima Abdara yavuzeho. Mujya mwumva abantu ribi kunda kuvuga ngo big energy. Buri ibintu bitangira byitwa big energy. Bigatangira mubona ari movement intoye. Bikarangira bibaye revolutionary idea. Bikarangira wabipfira. Bikarangira mukoze ishyano. Iyo bakubwiye ngo bireke, bari abantu ni bakuru bafite amakuru tudafite, n'inzego ziperereza bivemo. Nk'ubu yubaza impamvu umuntu yifotora yambaye ubusa. Yarangiza akanabisharinga. N'abantu baba kuri Instagram akaba yanabikora live. Wibaza icyo bashaka. Aho social media zitangiye gutangira amafaranga umuntu yakora icya ikidasanzwe cyose ngo abone amafaranga abareyo ni Rayon Sports right APR nayo ni yakipe twa APR byaba bigiye kuba bibi na mazina meza ubusanzwe na mazina y'abafana beza no muri iyi minsi tumaze iminsi tubona kuri social media bavuga ngo bamwe bafana ikipe yo mu mahanga abandi bafana ikipe yabo mbona babirimo byaba bigiye kuba bibi bitangiye kuzamo n'amacakubi njyewe njya muri comedy muri Gen Z comedy umunsi umwe umuntu yaraje yiha kuvuga icyongereza muri Gen Z baramubwira ngo hano nta bwenge dushyiramo ibyo bintu arimo kuvuga ntabwo biri budusetse urabyumvise ibyo minisitiri yavuze ehe ndabyumvishije reka duhere ku kintu yavuze ngo bari abantu ni bakuru ibyo batubwira aba bakoze iperereza bazi ibyo twe tutazi bazi ibyo twe tutazi mu iperereza kuko twe turaza tukavuga tukajya kuryama ibibera mu ijoro tugabyuka turi amahoro wasanga tutabizi na byo muri cyane kandi baba bahanganye nabo baba bazi ibyabaye mu muhanda bazi ibyabaye mu baturage ibyo mu mugi ibyo n'amatelefone yacu no hanze niba ushaka kutwataka ariko bakadukipinga tugasinzi yego icyo kintu rero abantu aba big energy nicyo kintu nge naba natangira mbabwira ku speech narabwiye ngo big energy ntago tuzi office yayo Rayon Sports ifite abafana ikifite office yayo ni yago urumva ntago ibyo rero bibaho mu mahame mu gushinga yagwa giye kuri kamera kuri yago TV show akavuga ati abitwaga twitwaga aba big energy imunsi wa none mujye muvuga ngo abafana ba Yago buri constitution yose igira uburyo bw'imiyoborere Rayon Sports ifite fan base yego tuziza gikundiro tuza abavugizi arwa rutabura muri Rayon Sports baremera bakisiga amarangi bafite APRFC baremera bakisiga amarangi bakisiga amarangi kubera gufana ariko nanone tuza umuvugizi APR yigiye gukina na Rayon abafana bakarwana yego harabo bibazwa baragenda bavuga ngo fan base runaka gikundiro na n'intare ninde mufana washoje intambara ninde warwanye nundi nimba yago yumva ko afite fan base nago tubibujije tuzi banoresi bagize intwarane tuzi cari and nina yagize abafana bari bakuriwe na jihad urumva yago no jihad n'abashu oya mbere atari yaza muri ibi bintu yarakuriye abafana ba cari and nina urumva yego none yagakakanya aba big energy fan base ze zitwa ngo iki ninde kuri abafana be hagize igikorwa kibi kuri runaka yitiriye mu big energy atari no mu big energy byagenda gute yego akakanya abantu mudukuri ikintu ko banga kumva kuri abantu bigize abantu banga abakumva barakumva batakumva bazumvirije abatakumva bo bazumvira kandi bazumva bi bazumva nabi yego kandi iyo wumvishe bigoranye hari cyo hari undi naravuze ngo iki gihugu imyaka kimaze
Sure ukuntu cyubatse neza kimeze. Ni cyane ni urwe urwanda n'umwe. Niba nk'ahantu turi wagira ngo ni mu Rwanda hano. Wagira ngo ni mu bandi batwereka mu bahanga iyo babari. Iki gihugu rero hari abantu cyagoye kugira ngo bacyubake. Amaraso yaramenetse kuri benshi. Yaramenetse. Hamenetse amaraso. Ushatse kuzana utuntu tw'utuko tuntu twawe ngo ubu big none ukazamo n'utuntu twamoko dushobora gusubiza iki gihugu inyuma. None nibisho. Hari abantu batari bavuga kuri iyi ngingo nibavuga muzabona ikizakorwa. Hari umuntu utari wavuga. Hari umuntu utari wavuga kandi navuga. N'umwe ni babiri ni batatu basigaye. Babarira. Iki mureke dukore showbiz. Nimba yago ahangana na Sabe. Uwo muntu utaravuga ninde? Babarira. Wijana kuri. Nimba yagahangana na Sabe. Bahangana umubwiye ati okay Sabe nimba uzi kuri umunyamakuru wa Dani. Reka nkore ikiganiro nanjye dukore ibiganiro dupiganwe. Turebe ninde uri burebwe kurusha undi. Yego. Ubije kuzana ngo ubuye ngo umugore wa runaka ngo runaka ngo naro karara ngo yazanye ama video ngo ashizwe kujya kugenzura na John urumva karara se ni detective harubwo ari umupolisi abafashe zira video harubwo ari intelligence harubwo abayitwa ishinzwe umunyamakuru sahubwo si umugenza cyaha ni umunyamakuru mu YouTube uraho ngaho si ndi umunyamakuru urumva aba big energy kambagira na gufana yago ni byiza nimba mugikomeje kwanga yagongo yakorewe akarengane mugira inama yago aze mu Rwanda ajye mu mategeko arega akarengane yakorewe n'umuvugizi uhari yarabivuze yaravuze ati kuri social media ntabwo ariho batangira ibirego hari inze hari ofisi zakira hari umugabo witwa Sankara ubari no mu Rwanda rwose ari no mu buzima busanzwe yaragorowe ari mwarakurikirana ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi amukarekanya no mu mutwe w'amenye Sankara yigeze kuzana ubuntu bwo mu iki yajya ngo kwigira ibiki n'ibiki akajya agirirwa kuri social media uzi ukuntu leta y'u Rwanda musubije ngo ntabwo tujya turwanira intambara kuri social media ntabwo turwanira intambara kuri social media bibaho hari umuntu wabimubwiye kabisa ayo magambo wagiye Kampala ukajya kubibwira yaguti yago ntabwo intambara zikwiye kurwanirwa kuri social media yamwe rw'i Kigali none se yago ngiyewe wajyayo okay nago na nago Kampala wajyayo Kampala kujya kubwira yago oya ndamubwira kuko ese umaze kujya Kampala Kampala umaze kujyayo sinari nagiye Uganda ariko sinari najya Kampala Uganda magana heza ni hano hakurya kuko mfite nyagukuru banyabwishongwezi hano Sophie nyabwishongwezi hano mu Mutara aho bita Sophie sinageze Uganda ariko ubwo nagezeyo muri ntungamo muri ntungamo urumva ariko wenda yabwo wavuye wageze ntungamo ya wenda yago yararenganyijwe ni yarenganyijwe yararwanyijwe ntabwo nge ntabihakana kuko afite fact afite ibimenyetso ariko nanone uburyo ari kubikemuramo nanga ejo aragenda akavuga ngo amakimbirane nyashyizeho iki iherezo mu gitondo tukabona aragarutse ngo last warning last warning ngaje gutanga ariko iyo last so last warning none izo rocketing ngari kureko ari kugira arabazazi mure kurirarayo arare kuraro. Nese se bo. Abanyarwanda reka tujijuke. Umuvugizi wa Ribu yaravuze ati ibintu bya Big Energy bitangira bamwe bati nabiki nabavuye Kongo babagogwe abandi bati nabavuye Bugande abandi bati ibintu nibi ibyo bya so mu buryo mwe cyangwa se ubundi. U Rwanda urwego tujye. Ibyo turere nibiki byose n'umuvugizi na sorry na nyakwa minister Dr. Utuma Twishima Budara yarabivuze kandi buri ya Budara iyo yavuze icyabere ni ministri w'urubyiruko akongera noneho reba yagukunda yamusubije yago se umvishe ikintu yamusubije oya sinzi rimba ufite mu Instagram aho ngaho oya nta ndayifite ariko sinari wajya kuri Instagram yago ya post inze kari akantu arangije aravuga ngo ariko ngaba big energy ngo mwatwumvishe asa nkaho ari kuvuguruza kandi ministri yagarutse ngo ibintu byo kugima kujya ubyihorera ngo bari abagabo baturusha amakuru nibajya bavuga ibintu byo kugimaka ujye ukora iki ujye ubyihorera yaga ikintu namubwira hari kesi yigeze kuba ni muri Jamaica I guess ni muri Jamaica yo bita vibes cartel na Movado baragiye barahangana igihugu gicikamo ibice barabahanze yego abantu bagerewe baricana byabaye ngombwa ko bita vibes cartel afungwa yafunguwe ejo bundi afunzwe n'imyaka 14 niba atari 20 kugira ngo igihugu kibone amahoro ikirayo kiboze kiri mu mufuka bakuramo kimwe ikirayo kibari mu mufuka w'ibirayi bakuramo kimwe bakakijugura wa mugani ko ari akasomo
umugani karakaso ngo yuha yago numu yagari kurengera nje byatangiye nkuko minister se susika ari umufana wa yago ye cyane subisika ari umufana wa yago no mu gitaramo cyagiye mu album launch yiwe ahubwo se twasuwejo ari umuvugizi ari boye ntiyagiye yora sibyo nzi ko minister yo wagiyeyo yaranavuze ngari muri Rwanda dengo yajyaga yumvira ndembo ngo abataje none nago bazi byabaye gakayumva kumva arishimye so umufana wayago nawe ibyatangiye abona ko ari ibintu byoroshye ariko bimaze kuba ibindi bintu yagahani nayo kugenda bitanga bigeza ah birarambiranye cyane hanyuma ku bintu bijyanye na Big Energy uyu munsi abantu bari bazi ko Big Energy ari fan club isanzwe kwishima ari ugufana ya Go TV show ari ugufana nyarwaya bakavuga bati turagukurikirana mu bikorwa byawe video zawe turazikurikirana ya Go ukomera tukuri inyuma abari bazi ko ari abafana bakajya mu kintu kitwa ngo Big Energy Big Energy Big Energy Big Energy mu minsi ishize nanjye ntabuze noneho niba ari ugukundana nta gutukana kurimo nta gusebanya kurimo nta biki noneho aba Big Energy muri abantu beza ariko noneho urumva ko bitangiye gufata nizira bitangiye gufata intera aba si bose erega niyo mpamvu nakubwiye ngo iyo urwego rudafite umuyoboro ubuyobozi irondo ryivanga n'ibisambo yego na institusiyo Big Energy ifite ntabwo ifite uru rwego ntabwo ifite urunguru urugero nguhereza nuko harimo abantu bakunda amatiku bakunda inzangano bari kujya inyuma y'ibi bintu bitwikira izina Big Energy yandi magambo hari abafana Sabe ukwabo hari n'abafana Yago ukwabo kandi abafana Sabe bari kumwe na Chita bari kumwe na ba Irene bari kumwe na ba Filipita siko bimeze buriya kuko Yago yavuga avuga ko Sabe na Irene na Filipita ari abantu na Jehad na Brian ari abantu badacana uwaka yandi magambo urumva ni igikundi kinini cyane cyegamiye Sabe ariko iyo ugiye kureba muri za commentaire aba Big Energy usanga aribo benshi bavuze none se kanguru nimba yagafite abafana koko yagavuga kafite abafana benshi kandi bafana ibikorwa bye kuki yago akakanya afite indirimbo ifite ibihumbi 30 hafi ibihumbi 30 na aho mero kira kubireba ariko ikiganiro yakoze ugasanga gifite ibihumbi 100 nubanga abantu bakunda ibyo bakunda bakunda ibiganiro bye bakunda amatiku ntabwo bakunda indirimbo bakunda ibyo bikorwa bye ariyo mpamvu yarebye agasanga batareba indirimbo aravuga ati ngiye kugaruka mwitiku mwitiku urwo se urugero rufatika abantu ukuri barakwanga ariko ukuri nabwo kuzigera gutsindwa yabwo koko nibyo yararenganye wenda ruhande rumwe ariko nanone ibyo ari gukora bishobora kuzatuma kuba yararenganye binavaho ahubwo icyasha cyose kigasigara kuri yabwo ngibi ndabivuze kera ndabwirana yago mu kurenganwa ashobora kuba yarakuyemo depression nuko abantu batabizi yego ikaba ari ituma akomeza avuga sinzi n'abajyanama be bamuri hafi bamubwire ngo enough it's enough ibihagije birahagije ibindi bumaze gukora mu bagandi baravuga ngo ikimara kimara nimba okay ubwo sabe mwari mufitanye ibibazo yaravunitse yego si bihagije nimba yaravunitse uracyamushaka hehe ntanubwe kwe kwishima hejuru ko sabe yavunitse kuko umubiri wese wambaye umubiri teka kuko yaravuze ati hey imana iri kugenda ivanaga okay ntabwo ari imana sibyo nta kibazo ni shitani ahubwe imana yaramuramiye kuko itaza kubihari aba yarapfuye nta kibazo akuwenda birekeraho yego sibyo nibihagije Brian yaracecetse siyacecetse yaracecetse Jihad video yagiye hanze icyo wenda si igihano tubwo yamuhaye ni sibyo ibyo akeneye birenze ibyo ni ibihe koko usi ibyo akeneye birenze kari ibyo leta y'u Rwanda izamuha yego kandi azabibona nakomeza bari umuvugizi wari bavuze rura ni urwego rwavuze so umuntu wavuze havuze urwego urumva minister akavuga minisitiri unashinzwe urwo rubyiruko nabo bahanzi kandi yago ni umuhanzi yavuze arimo arasubizanya nawe n'abatari Uganda baraje n'abatari Uganda bageze hano ngo n'abatari Uganda bageze mu gatatu ngo n'abatari muri Uganda baraje hano hirye ariko bavuze ngo hari umuntu umwe utaravuga umuntu umwe utaravuga kuri yago ari kuribuka kese kuba Big Energy reka nkubwire ikintu kimwe kitazigera cyihanganirwa muri iki gihugu no kugarura ibyo bintu by'umwanda ya bwamoko uri ku buntu bwigeze kuba bwa
bw'imusanze ngabakono ibiki ibintu by'imyanda nk'ibyo bishaka gusubiza abanyarwanda twe turi kureba icyateza imbere abanyarwanda twe turwo turi kurwanda no kuvuga ngo igihugu cyacu kibi igihugu kihaje mu bukungu abantu baturwanye ubukene turwanye iki ukazana ibyo bintu uribuka ibyo bintu by'abakono bisa ndabyibuka umusanze ntabwo byari bimeze neza uribuka umuntu wagiye yose ndabyibuka uramwibuka nyibutsa nyibutsa eh wagiye nyuma byarashoje by'inama nyuma y'iminsi gahe speech yavugiye yaravuze ngo muzakora ibyo mukora ariko umuntu ushaka kuzagarura moko cyangwa uturere muri turede ngo iki ibintu nyine ibyo bitangirega nago bitangira muri utwo tuntu ngo yaturuka hangu yaturuka bitangira muri utwo tuntu tutuntu turi aho ngaho urajya kureba umuntu akarere aturuka mu warebye ibyo ashoboye n'umutwe afite ibyo ashoboye gukora yego kindaje kureba ngo ngendaje kukubaza ngo turuka ibiraza kumarira icyaka kanya muri kige tugezemo cro yego ngenda kubwira ngenda banza ahubwo ngubwire Claude nyereka Instagram yawe ukurikiranwa n'abantu bangaye nimba tugiye kurana business kwamamaza cyangwa ngubaze nyereka yewe nyiba ariko nkurikirana abandi ariko ntago ubwo nurugero rwa habintu posting ngire ngo ninjya kureba mu buryo bwa business ngira ngo ngubaze ngo Claude nguvuka ndakubwira YouTube yawe ukurikirwa n'abantu bangaye YouTube ehite mbire ikaze TV Rwanda ehite mbire urumva 116 ehite mvuga ni wow aho business twayikorana ubwo tujye muri business ndebe ti Pastor Claude ukora ibigano birebwa gute mbone waramamaye ndebe hehe nkusangeho ndebe mbone izina ryawe rirazo uvuga ati wow none singe ndajya kureba karere ka Marie iki muri business yani ikibazo none si byo bintu nibyo ngubwira ngo rero musanze musaza aravuza ati mukina nibi nge naragomba cha kumuvuga uri umugabo mbabari dadi wacu aha dadi wacu baba wa taifa baba wa taifa naga baryamye wahora honorable Musafa Zira yavuga ati baba wa taifa ibaza vuza papa w'igihugu yagarashaka ngo dadari uvuga aha dadavuze byaba mbabari niyo waburi isise isi hajyanga isigira no munda yisi munda yisi no waza ariho hose nta imana itagera umwana w'igihugu n'umuntu waduhaye ibiganiro byiza nibyo yarababajwe ariko nihangana tuzaceceke yikore nabonye akutangiye gukora nabanze bo muri Uganda ni byiza ba chosen blood akomeza akora n'abahanzi bo muri Uganda ave mwitikuri nyine akora ibintu ave mu bintu byo kubiwa byitwa ko bigize ibyaha kubona we yaravuze ati yatangiye nawe yavuze ko hari igihe yinjiye mu bintu bigize ibyaha nawe yarabyemereye hanyuma iyi social media yacu tuyifate dute uyu munsi Claude akoranye na Sebo ariko hari uri bubone Sebo kuki wakoranye na Claude kuwe iki mwakoranye ejo Claude nimbona runaka yakoranye na Sebo yakoranye na kana akamvuga nti ariko kuki Sebo yakoranye na kana ubundi birakwiye ko umuntu afata abantu ingaruzwa muheto akumva ko bahora kuri channel gusa ari we gitangaza gusa ikibazo kibajije kubera iki iki kibazo kibajije kubera iki ngo ya kewe ni ibintu mba nibonera nyine urumva impamvu aho mbihera nuko abantu bajyaga kwa Yago bava kwa Yago bajya kwa Sabe bati Yago buriya mu bintu bimwe byamubabaje n'abatumirwa biwe ngo yihaye ni content ze yakreye nyuma ngo Sabe akamutwara abatumirwa biwe sinabo gusa sina Sabe gusa hari n'abandi natwe muri twebwe hano harimo b'abadamu usanga bigiza kari akajyaye n'abagabo ibintu nk'ibyo si mu bagabo gusa no mu badamu barimo benshi batagaragara kuri social media ariko ugasanga bari muri za parapara kuki wakigarukanaka ukagira ngo yagusinyishije forever ukagira ngo arakugaburira aragutunze ibintu nk'ibyo byari abantu benshi bagiye babimbwira ati ntugakore na kanaka ntugakore na kana kubera iki tudakorana reka umbwire ejo bundi sibwo abantu nabonye ba nyine byabaye bibaza ibintu wari wavuze kuri Dore Imbogo Imana imuhire uko ridashira e cyane bikomeye icyo nimba cyari cyaha nanjye nabonye bitari byiza ibintu wavuze kuri Dore Imbogo sibyo oya reka tureke kubijyaho ariko ntago wenda bagufunze na nubwo ribu yawe cano yayikuye ntabwo byari bigize ibyaha ibyo rero ntago byamboza kuza kuri cano yawe ikindi ntago ikibazo umbaza nge nashaka gusubiza mfite ubure hari ubwo tsabakizamo umugozi abantu bari kondera oya ntibishoboka ni wanyandikiye script oya cyane none nimba cano yawe yemeye ikabikore yemewe ikabikorerwa mu ikorera mu Rwanda ukabumbaza utankizemo ikizigo kubera iki ntaganira nawe ibibazo ufitanye na runaka ibi ngiye nta kintu bindebaho ari nabyo kintu tugomba kubwira iki abanyarwanda yego kugira ngo urwanda rwacu ruzatera imbere nuko tuzikurura ubujije mu mutwe ubujije bwo kumva ngo wowe ubwo so uracyari inshuti yanjye wowe
nakubonye usuhuzanya na runaka nibazo mfitanye nawe nawe wabaye umwanzi wanje none ikirushije ibindi turi muri business muri business sureba nge njya mbikunda ya mucyo bitubanye n'amahanga yego sureba kakanya Rwanda na Kongo ukuntu tumeze mwaka utawa nibigutumira z'umwaka umwaka utacya muri impera z'umwaka Kongo turi gukora ubuhahirane bwiza pereza twirirwa bukavu ko byamye tujyana Rwanda yoyoye gusubira Kinshasa umva ibirori biri gukorwa neza ibintu bimeze neza ibyo nibyo twifuza cyo nicyo bita politique y'ubucuruzi twese nibyo twifuza abanyarwanda bagi Burundi abarundi binjiye ku mpaka za Nemba gashora zantuze za Nemba gasenyi za Kanyaruka yanza ibyo nibyo twifuza ibyo nibyo kandi bigomba ko yego rero ibyo biba birimo n'ubucuruzi birimo n'izindi nyungu yego aka kanyero umuntu ugifite ugitekereza urwango mu mutwe we afite ubujije ukomeye cyane nge kuba wangana na runaka ngewe Pastor Claude nibizambuza kujya guhura nawe rwose nge nta muntu tutahura n'imuzima ibibazo keretse urumva keretse wenda ari byo kumugambanira sinabikora ari byo kumusebya sinabikora ari bigize cyaha muri rusange sinabikora ariko nimba turi kwica hano tukiganirira kubiri kuvugwa ibyo ngibyo bitwaye ubwo nubujije ndasoza mvuga ngo ubwo nubujije ndimba tiyabonye Sabe yabonye video ya Sabe atubuse Sabe nawe byamubaho yarakwiye kuvuga gutyo so kwihimura atubuse nawe byamubaho ku ruhande rumwe nibyo nyuma y'u Rwanda tumye ku Burundi guguhuguha bose urumva ako ngako kuko nk'abanyarwanda turagafite muri twe kandi wakaringanyiriza umuntu urumva yego ariko nari mukavuga ngo umugabo aguye urenzaho utwatsi aho umugore aguye bayirenzaho igitenge bazana igitenge ako niko bwa mbere nkumvishe igitenge ku mugore itsina gore igitenge ku mugabo ni utwatsi ariko nyine nabwo mu buryo bwiza bwo kuvuga ngo reka nkora ibyanjye ndeke umuntu yari guceceka yego yari guceceka rwose hakorwa iki kugira ngo yago ahagarike izina Big Energy avuga ati bafana ba yago mukunda indirimbo za yago mukunda ibikorwa bya yago twitwa abafana basanzwe ariko aho kugira ngo dukomeze kwitwa Big Energy aho bishobora gutuma gutera irindi zina ritari ryiza mu banyarwanda bakatubonamo ukundi kuntu tutari dukwiriye kuba tugaragara hakorwa iki izina Big Energy byo umuvugizi wari bagaruka bivuge cyangwa ko minisitiri yabivuze sinavuga ngo izina Big Energy rihagaraye oya nabavuze na yego kuko nimba ari abafana be bumva bakora ibyiza none twaba tubangamiye uburenganzira bwayo ariko ntiyitwa ba Big urumva uje bagomba kwitwa ba Big Energy kuko naba Big Energy sibyo naba Big Energy nk'uko yabise ahubwo yago ubundi biba binagoye kuba reba wenda reyo wenda maniyu ikinira mu Bwongereza ariko ifite abafana mu Rwanda ibyo biremewe nibyo ariko uziko na maniyu ushobora kubona komite y'abafana ba maniyu mu Rwanda warubize ibyo bintu ko bibaho hari umuntu ushinzwe abafana ba maniyu mu Rwanda serious ibindi bugenda ukore research hari umuntu ushinzwe abafana ba Arsenal mu Rwanda uhari uzi kandi Arsenal ishobora kuba yitana muzi none cyangwa ari abantu bakore bo muri Arsenal bazomuntu ariko umuntu wo mu Rwanda akabahari institution yago nashyira institution agaruke mu Rwanda aze mu Rwanda avugane na RIB aje muri RDB akore registering ya Big Energy sibyo avuga ati dore atazajya n'umuntu ujya guhemukira Sabe bikitirirwa nge yagwa agaruke mu Rwanda akore iki registering muri RDB avuga ati yaba Big Energy ashyireho komite yabafana be hatazagira umuntu uzakubita ibuye Saba akavuga ati ni Big Energy wakoze iki wari mukubise Big Energy akakanya ni igihuha ntagibaho ntagibaho ibahe yagagarutse mu Rwanda hari ofisi uzi icyo kintu yago natagikora ubwo wazagaruka mu Rwanda ku ngufu tuzareba ko nagaruka tuzareba ba Big Energy bazajya kuri RIB kumuvugira ndabategereje ikora azagaruka aje kubibazwa ubwo ni uburyo bubiri natagarukaje kubikora azagarukaje kubibazwa naza kubibazwa nibwo nzamenya ko aba Big Energy bakunda yago yego abanyarwanda turahinda we nibwo uzamenya ko aba Big Energy bakunda yago ejo bundi habonetse umudamu irubavuma huko
agira ati kararuriya mureba wafashe video akayishyira kuri channel yiwe yayihawe na si John ni bari John karara wishimiye ibyago bya Sabena ngwino ndebe ati buriya karara yantwariye umugabo umugabo wanjye ari umusirikare ati karara niwe watumye ntandukana n'umugabo wanjye ibyo bivuga iki byo yapfuye na utayiryaho ura mugore yabivuze karara bakimara gukora iki kumutera strike video yakuye kuri YouTube ni strike bamuteye niki I guess sinzi ndakeka ari strike kuko bahise banayikuraho nubundi kuko video already ra video irimo amashu ya Sabena agikiriho sibyo yabivuze bikimara ko yarayigize prive yarahamagawe sati iyo video yizikureho yisibe akagira prive nabyo birashoboka ariko ikihari cyo karara ni uzi cyo yakoze ni uzi cyamubaye icyo icyamubayeho cyose nago ari we wakikoze ku bushake ese ubushake si neza abikoresheje si neza abikoresheje ahubwo ni imbaraga hari izindi imbaraga so rero abantu bahise babona ko karara akoze iki aguye byago barangije icyo bagombaga gukora ni showbiz bagombaga kuzana umuntu nawe ukora iki umuharabika yego kuko uko nabyo bishobora mugore avuga ko ngo Clara anga afite ingaruka ari umugabo wa kabiri uri anga afite ibikindi bibi ariko naje guperereza nk'umunyamakuru nsanga Clara nta mugabo wundi yigeze afite umwana utari uwo mugabo ariko nta mugabo na warabyemera Clara ya ariko igihari cyo igihe byavugiwe n'ura mugore igihe yabivugiye igihe yabitangaje oya ntabwo bashakanye ko muteri sibyo ntabwo bashakanye ko muteri ni bya bindi umuntu abihabara yundi nabyo reka nkubwize kuri pastor muyandi magambo ni nkuko bavuga ngo Sabena ngwino ndebe ngwino ndebe se n'umugore wa Sabe so umugore we uyu Sabe kandi afite umugore eh Sabe afite umugore na ngwino ndebe aracyafite umugabo mu buryo bw'amategeko ni nkuko bavuga ngo ngwino ndebe na Sabe rero na karara niko ngo yarameze n'uwo mugabo w'umusirikare nguriya nakubwira ura karara na bintu byinshi namuvugaho kuko karara si umustar okay ni umustar wenda ariko si umunyamakuru saga amenyekanye mu nizo kuza kuvuga ngo Sabe yasambanye nabwo yigeze asesengura inazo zamujyanye kundi uze zatumye amenyekana sigeze asesengura ingingo wenda cyangwa avuge ngo runaka azafungurwa nk'uko abikoze ngo bibi sibyo ubwo si umuntu ndaza kumuvuga mereye kuki abantu barazano bakavuga ibintu nakita ubusa bakaba bastaye si musebeje I'm sorry yego urumva akaza akaririmba iminota 30 reka nkubwize ukuri ibitekerezo byanjye bidakweho iby'abandi nge nk'umujournaliste nk'umuntu w'umunyamakuru w'ikarita wafashe amahugurwa muri RMC Clara sinzi ibintu namukrasamo pe gusa ni mu influencer harabashimisha ni influencer wa YouTube mu YouTuber urumva harabashimisha ariko nge kuri level yanjye ni ya level y'ibintu mvuga yego uri amugore sinamuvuga ibintu byinshi sinamuvuga ibintu byinshi gusa agende gake agende gake agende gake nawo si John agende gake agende gake bajya kubanga ufasha umuntu ngo video ngari gusohoka mu nzu ni kibazo abantu benshi bamwe baravuze bati abo Sabe yafashije ngaho nibagaragare ni bande Sabe yafashije na uremeze ko Sabe ntabwo yafashije yarabafashije sinigeze no kubona yubakira abantu inzu na Dr Kanimba Vesa na Dr Kanimba warurwaye indwara yantuze ya akeneye kujya kwivuza na madame umukozi w'Imana evangeliste ni Eliane niyo nagira ari mu biri umwana yararwaye abo bose Sabera ya Sabesi we watanze amafaranga mu mufuka ariko platform yiwe yahamagariye abantu gufasha kandi barafasha bafashana neza hari n'umudamu hano ibugesera mperutse gukora ikiganiro nawe yitwa Titia yararwaye amerewe n'abari muri CH karyamye dafite kirengera avuga ko yashakanye n'abagabo bane bose yabyaranye n'abagabo bane ariko boss nta n'umuntu wagize icyo amumarira mu gihe yararwaye ariko Simbi TV Sabe ngo amugeraho kandi uwo mudamu afite inzu y'igitangaza mu mujyi wa Nyamata mu murenge wa Nyamata rero urumva ni bya bindi bavuga ngo ubuze icyo tukinka aravuga ngo dore igice cyayo yego ubutumwa utanga ntabwo ushaka kuturambirana ubwo ubutumwa utanga kuri Sabe n'abafana ba Sabe nayago n'abafana bayago aribo bitwa aba big energy ushingiye ku magambo minister wa youth Dr Utuma Twishima uko yabivuze ushingiye ku magambo umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri yatangaje mu minsi ishize kamere kuri Sabe Sabe reka umubwire ngo yihanga harabo yahemukiye koko biragaragara ariko na muntu kwiriye gupfa niyo mpamvu mu Rwanda na cyaha cyo gupfa gihari cyo kwica gihari na muntu dukwiye gucira hiteka urabona ibyo yakoze byari bikwiye kumwicisha abyigiremo
agomba kwiga. Umuntu wese abagomba nyine duhura n'amashuri atandukanye ku isi. Yego. Ishuri nagarira twiga ryo hari ishuri ryise n'iryo rinakomeye. N'iryo arimo rero. Yego. Yige akurema amasomo. Ibyo yakoraga imite umudamu yavuze ko akimukunda. Sibyo? Agomba kumukunda of course. Umugabo wawe icyo akora cyose ugomba kumukunda. Niyo yaba ari umwicanyi buriye. Umugore abagomba gukunda umugabo we abyigiremo. Abafana ba Sabe bo sinjya mbabona, wenda sinzi n'izina ryabo. Abo mbona n'ababyeyi bitwa ba Sabe, aba Sabrina, niko numvise ntuze Ezira. Uyu musesenguzi witwa Ezira nimba bahari n'abashimira n'aba Sabrina nimba bahari nge nabashimira kuko sinari nabona aho batuka umuntu. Aba Sabrina muze kutwandikira turebe ko muhari ndamwe aba Sabrina n'aba Sabrina nabashimira kuko iyo tujye gukora ikiganiro tubona ngo big nage aba Sabrina n'aba Sabrina ntiturababona. Ariko nge ntaho mbogamiye nge ndi hose aba big nage rero nabo reka mbashimire ku ruhande rumwe kubera ko babaye inyuma yago mu bibazo yari arimo batuma yago nyine abona ko atari wenyine kuko wenda twari no kubona yago yiyahura cyangwa akora iki kubera ko yari yatereranywe. Sibyo, abo nabashimira. Ariko nkanongera nkagaya bamwe muri bo kuza hano ukandikamo big energy muri comment ntacyo bitwaye. Ariko witukana wiza gutukana. Ikindi mwibuke ko n'intungane bwira icumuye karindwi. Ibyo yago byose akora ntagari ukuvuga ngo ni umutagatifu. Yego. Ibyo mubyibuke. Nimba munamukunda mumugire inama. Kubera ko nimutamugira inama azisanga ahantu hatari heza. Iyago rero reka kuba stubborn, kumva ko ugomba gufunga umutwe kugeza ku iherezo. Yego. Abantu baragukunda already, wamaze kubona ko abantu bagukunda n'Imana igukunda. Ubu ni njye nyibona ko Imana inkunda. Uravuga nka kwihorera. Amen. Kuko Imana irarwana, Imana irakurwanirira yuga. Amen. Nta muntu wirwanirira. Amen. Sabe rero kuba sorry yago kuba warabonye ko Imana igukunda none abantu bagukunda. Uratumwanya ujya kuvuga kuri Sabe wivunikiye umeze nabi. Ushaka iki? Jihadi wiyakiriye, wakiriye urubwa ukubwira ati nge ndindaya. Akanabyemera. Akanabyemera. Urumva hari ikintu hari urubwa rundi uzamushyiraho? Arundi Bruce Melody uri kuvuga uri gukorera amafaranga muri MTN wacu muzika. Uri ikorere muri Uganda, wigumeye muri Uganda ushaka amafaranga yawe wikiteranya n'abantu kora akazi kawe nk'umunyamakuru. Sibyo ngibyo? Nibyo. Nibyo ngibyo. Sebo tugushimire, hanyuma tubwire abantu ngo bakomeze barebe ibiganiro by'Ikaze TV Rwanda, bakora subscribe, like na comment. Kandi tubabwire ngo Sabe n'umusore, nabibabwiye Sabe Sebo n'umusore kandi ukeneye gushaka. Kandi yavuze ko atarabona uwo mutima we ushaka. Ushobora kuba ari wowe rero, mwandikire ubwire uti Sebo umeze ute, umeze neza, waraye neza, wiriwe neza, amakuru wanywe agacyayi utuntu mutwe. Sebo nawe azahita aheraho yatake nuko bigenda kuri social media, nuko sigaye mbona bimese ibintu nk'ibyo. Hanyuma dushimira buri muntu wese rero wari udukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda. Amahoro n'amahirwe bikomeze kubana namwe mwese. Nge ni Pastor Claude Niyonzima, nyuma ya kamera ni Natani, imbere ya kamera n'umutumirwa Sebo. Turasoza, aduha telefone ziwe kugira ngo atawasanga hari umuntu nyuma ya mu diaspora we mu Faransa, Imana yari yamwandikiye muri Amerika cyangwa muri Canada cyangwa Australia, hamwe muri aho ngaho nta wamenya. Tanga nimero yawe kamenya aho bwirakiza. Bose bagiye kuri Instagram, si byo byiza? Okay, babwire Instagram yawe. Kamabwire Instagram yanjye nitwa Sebo Legson. Indi nimero aba ni yakazi. Yo ni nyine niyo inyokoresha kuri WhatsApp gusa. Oya, yakazi Sebo. Si yakazi urumva ari Sebo babonye. Aya rekanye babwire ariko. Babwire. Nyuma y'Ubufaransa wasanga ari Canada, Amerika, Australia. Broker. Izi ku broker. Uzakazambwira ibintu bitari byo nzamubroka. Guteze hari igihe umuntu azakazaje kugutuka. Hose ntabwo wemerewe kumubroka. Oya, utukana nyine urumva ntabwo bari uwawe. Na Yesu yaravuze ngo abo batatiranya barasandaza. Zeru karindwi, umunani, icyenda gatanu, gatandatu gatatu, rimwe, icyenda gatatu. Niyo nimero yanjye. Tubashimire mwese, urakoze cyane, turagushimiye. N'ubutaha ni karibu, ni urisanga ku Ikaze TV. Hanyuma hari ukunda kuboneka kuri Badrama, iyo bakore subscribe, ushyiremo link aho ngaho.
nabivuze ngitangiye wabivuze bad drama kuri bad drama tv kabisa bakore subscribe A1 niho bajya bazajya bambona mu kazi kose rwose abantu bawakije umuriro uya mukobwa yitwa nde muri kumwe cyane uhe ko mba ndi kumwe n'abako arigemba ndi kumwe no bita Brenda kuri aba yago asubona mwite na sorry nagaru ubivuga ko ari uwatewe ndana yago winyamata se eh niwe winyamata eh niwe winyamata Brenda eh wigikara ntabwo mbizi neza witwa Roxa hari uwita Musiririyoze abo bose baba bari kuri badro abo bose nange ejo uzampe nka babiri dukorane mu bamwe ntacyo bitwaye rwose ejo nzagaruka hano ntacyo bitwaye ejo nzagaruka hano nzagaruka muri bibiri ndiro bya Sebo dushimire buri muntu wese rero Imana ibahe umugisha amahoro n'amahirwe ntakabure kubana namwe mwese kandi nguzi gukora ibyiza ntabikure mu bere cyaha kandi kundo gukunda kukukunda kunda abandi.